Ikihe Magorwa? Dore ko wagize ngo burya muri rya joro ndapfa. Si uyu ni Magorwa ra? Ni jyewe nyine. Aye. Sinapfuye rero. Imana ntirenganya umvuye iwabo abazimu nje w'abantu. Si ubundi wabagaye? Urahambariza iki? Mvuye muri gereza, ubu ndigenga. Ariko naho se yaba wahansubiza ngo nire ubugari bwaho? Wasubiyeyo? Nshatse nasubirayo, si ubugari bwaho maze nka burya umuhungu nkigaramira aho kwirirwa nimenera isazi muri shuri ntagira Ibyo uniyambaza. tubabwira. Maze rero dore nkurute sha, nkuze n'ifensi wawe na nyoko nkije amabandi yaragiye kubacuza utwo bafite twose. Cyangwa wahoze nawe kubambura? Ariko sha, wansuzuguye kera, sinambura. Urakoze mwana wanjye, urakoze. Uraho neza mwana wa? Yego, muraho mado? Uraho. Muraho neza? Yego. Mukomere. Umuhungu wanyu usamaye ko yabaye umuzungu, kugira ngo aracyakoze amaguru hasi ko asigaye agenda hejuru nk'akagoma. Ariko sha, sinzi icyo ushakaho. Ngaho nimumuramutse mwebwe murakeye, naho jyewe ntamunukira urukara kuko mukozeho yahita yaka amazi yo gukaraba. Sindazana gute se? Nese nyine ntubwira ko ari ubupeti 5? Minimum ebyiri, nako ubupeti 5. Oya. Mani, genda uzane ingufu. Excuse me. Get back. Excuse me. Numva nifuza kurya umuntu. Dr. Newsom. Okay. Hoya, to be honest, hari ibibazo namwe mubaza umuntu akumva buri ibisubizo bikumva biratangaje. Hoya, none uvuye muri salon, ko uvuye muri salon se utashye ubukwe, ufite ubukwe, ko uvuye muri salon se ngo ushanga urasa neza, ngo wambaye neza, ngo koze se ugiye? Ngiye he? Ngiye kwicara muri salon ndebe filime, nifata agasinapu, nicare, nindambirwa ndyame, ejo mu gitondo mbyuke ngume mu rugo. Ntabwo gusa neza bivuze kujya ahantu. Please, mujye musirimuka. Murakoze. Nka data turashize none. Tuvuge basi abantu bari muri ino industry si bafite ubushobozi, ntibakora, ntibafite amafaranga, ako haburemo n'umwe uvuga ati wenda ngewe nguze isabune zabo zo koga. Eh? Koko ndetse amafaranga kurya, kunywa amashampanye, kunywa, niyo mpamvu sha kereka Imana imbabare sinzongere no kuzinywa. Urangurira inzoga ndare nasinze, mu gitondo mbyukire muri hangover, bimariye iki koko? Eh? Ubundi unywa inzoga ku rwego rw'uko wenda wanasinda? Bo, inzoga yo burya ntabwo mbaye nanayisomye byaba ari kwa kundi umuntu gusuzugura uyirwaye, ariko ubundi ntabwo ndibona nasinze. Uze ubu ngubu mbo wenda tuvuge nk'igihe mperukira kuyisomaho, ni kera. Ni ryari? Si nk'ejo saa 8. China Tecno, Hong Kong, Hong Kong Infinix, Finland, Finland Nokia, South Korea, South Korea Samsung, USA, USA iPhone, Africa, Africa calling and receiving calls. Africa, Africa sending and receiving SMSs. Don't stress us. Agafuka k'umuceri twebwe ntabwo gashira, kamanuka kibaza ati bagateretse hejuru y'umwobo. Mperutse kubaza abo baji banjye, abo bakomando twibanana kuri iyi mihanda, ndababaza ati ariko ka gafuka k'ibiro 10 ka kawunga mu gasonga kangahe? Bahita banyita viyerera, tumva viyetu tiviyeti, tugasonga kabiri hagasigara ikiro. Ibaze, abo bantu wabagurana ikoti ry'120? Eh? Ntabwo byavamo. Iyo ngiye guhaha ugira ngo ndarangura, ndacuruza. Noneho hariya twimukiye babonye ukuntu mpaha, bahita baza gusaba ibiryo by'ingurube, ati pasita, turere ibiryo bisigara biba ari iby'ingurube, mujye mubiduha, twe ntabwo dusigaza, turunyugu tuva ku meza dukora. Urumva baba bafite n'imodoka z'amadeni, abadiaspora benshi baba bafite ibimodoka by'amadeni. Noneho n'ukuntu bisimbukuruza, aragenda akajya gufata urumodoka rw'igikoko kabisa rw'ideni. Urumva rero abafite ibibiri byinshi, ngaho imodoka y'ideni ugahita ushyiraho na assurance yayo, wamara gushyiraho na assurance yayo, afite abafamiliya agomba kohereza nibura amadolari 50 akajya anayabacyurira, afite utundi tu expense, akeneye kurya, rimwe na rimwe akeneye no gusohoka kugira ngo anafate n'ako gafoto, akeneye kwishyura telefone, bagira utubiri twinshi twinshi twinshi, akeneye kugura umuriro mu nzu, akeneye kugura amazi mu nzu. Urumva bafite nabo utundi tuntu twinshi cyane tuba tubafunze. Niyo mpamvu akenshi na kenshi uzabona abadiaspora bakunda kutitaba abantu. Iyo umuntu wo mu Rwanda amuhamagaye, ati aba nabo barahamagara cyane, abagira ngo batamusaba amafaranga, kuko wagaragaje ko ufite amafaranga. None reka abantu bajye bayagusaba, ugaragaze n'amafaranga. Aha. So cyose Awe ni bugari iki kiganiro, mana, ukide bonne stante bonne gaye, iki kiganiro ukiyoborere kubera ko ushobora byose. Hayiwe, nta feza, nta zahabu, nta kintu nta kimwe twabona, ariko imitima imenetse imbere y'amaso yawe, turakwinginze Mana. Se ni Ikinyarwanda, ni iki? De bonne stade bonne gaye. Turatuje imbere yawe. Kugira ngo nzane umukobwa w'iki gihe, ndi umusore, nazana umugore, nazana, kuko wa mukobwa nawe ni umugore. Ni ukuvuga ngo iki gihugu nta mukobwa tugifite? Nta bakobwa, nta, bose babaye abagore, nta mukobwa tugira. Ubushyuhe bwabaye bwinshi. Bwabaye bwinshi rwose, nta bakobwa dufite, ni abagore. Ndamureba ubwoba bukanyica, ayiwe. Hejuru twese tugende, tugende. Ayi. Ese ubundi ugira ngo urebe neza, ukareba uko meze, ntabwo ndi indembe koko? Hari indembe iruta sinamenye. Ubu ntakigira n'urwara rwo kwishima koko, sindi indembe. Ye, wabivuze ukuri, cyakora nyirasinamenye naramenyereye da. Noneho ariko ndashira numva nk'isabune imesa. Vanaho ayo magambo maganya yawe gusa, wabona ukazana undi. Ngaho ubwo mbyina nabi, mvuyemo da. Vamo, vamo. Nakugiraga inama yo kujya ku kazi, ubundi ukavuga impamvu. Irorerere. Ntawe hano wahanutse rero. Sindi imbura ajyana yabuze igihamba. Gusa iyo nama ugira ntabwo ihwitse, nyirasinamenye. Nyamara irahwitse. Ntihwitse rwose. Gutunga kwa rukarika nakerewe amasaha 5 birutwa no kwirorerera. Kandi rero amaze kumenya, aramenyereye, nabona ntaje ku kazi, kandi ejo yarambwije 81, aza kumva ko byakomeye. Nawe ni umugabo kandi ararwubatse, yarabye. Yego, ibyo ndabyumva, ariko wibuke iyi minsi yindi wasibye. Ubu nimunyumvira koko, nimunyumvira. Bumva si iki? Ndimba. Bumva iki? Ngo Umunyarwanda yise umwana we Rwasurutare, kumbi twabyaye umwana umwita Rwasurutare, umbwira ngo ni sogokuruza wawe, ngo uri kubyitirira ari jyewe ubwira. Ndimba, urumva ku kajogo, urumva ku kajogo, Ndimba, ngo Basurutare. Ndimba, reka noneho nkubwire, uyu ntwite nijya uzamwita, noneho nzamwita nta cyarwasaga cyangwa bashishaga iki, noneho ikibyimbye kiboneka. Ntunyumvira. Ngo Basurutare. Ntunyumvira. Ngo Basurutare. Ndimba, ngo papa Sava ngo afite akadungeri, ngo akagenda wakuzuza ingunguru, nibura nawe aragafite. Ese ubundi uba uvomesha iki? Iyo ndosho yawe wagira ngo ni akayikoba yoza ubugoro mu isoko, niyo uba ugira ngo ugende yuzuze ingunguru. Erega baravuga nawe ukavuga. Umva nkubwire, Ndimba, na Mose ntabwo Imana yamubwiye ngo agende ahagarare imbere y'urutare yifotoze, yaramubwiye ngo nakubiteho iyo nkoni. Wese urakubitisha iki? Inkoni. Ariko rata, reka nkubwire, Papa Sava. Umubwire iki? Reba. Abo bakobwa banyu mwabyaye ni abagore bagenzi banyu, numuganiriza ujye umubwira ati: "Mada." Tujye inama nk'abagore. Tujye inama nk'abagore, mubwire ati: "Ariko ubundi bigenda bite?" Nawe akubwira ukuntu bigenda. Hari n'ubwo mushobora kuba muri kumwe muri urwo rugo, nawe rwaraye urwe ruhiye nijoro, ukamubona ku meza wamubuze, ukakubwira ngo ntabwo ameze neza, kumva urwe rwahiye kare, kandi nawe ari mu rwawe. Ariko ibintu biri kuri iyi si we! Nawe kandi urwaye rukarara ruri gushya. Iyi nawe urwawe hari igihe ruhira, hari igihe zihira rimwe. Nyamwe usanga muri kugundagurana, umwana akavuga ati: "Sha nese ko nanjye nimushaka mwicane," kumbi nawe urwe rwahiye, kandi ubwo ngo ni umwana. Bite muko? Ni meza. Gara, ufite imyaka ingahe? 16. Ngo ufite ingahe? 16. 10? 14. Cumi n'ingahe? 16. None se papa ariko yatubwiye ko ufite 20? Niyo mfite. Ndaguteye. Ntawe nzi, numva bavuga ngo ni Kazungu, nibwo nzi gusa. Wumva bavuga ko ari Kazungu waguteye? Nuko numva bavuga ngo ni Kazungu. Ariko ubundi Kazungu yagushukishije iki? Ji. Iyi karitsiye yacu isigaye ibamo ibisambo byihorera. Aha turashize noneho. Reka, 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 nge ntabwo nayigushimira sote. Narakubwiye, iyi karitsiye nuza kuyumva isigayemo ibisambo bya hatari. Nanjye inzu yo kwa Viseni baraye bayimena, ibisambo byadegereye da. Bande bande, ndakubaza. Noneho ka kamashini kawe ni ukubyuka bagatwara. Ni ukugakubita intama imwe. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Neza neza. Ngaho ziba nabyumvira. Sha washaka indi karitsiye. Ntabwo bufite. Washaka indi karitsiye, iyi ngiyi isigabemo ibisambo byatanze. Ubu natwe niko agahinda dufite. Reka mvugishe abantu nanze. Batakwirukanye ndazita. Ntacyo mbaye rero. Pe uzirikane kandi ko no mu kwezi gushize, igihe amabandi yagutegeraga hirya aha nijoro akagukorera ibyamfura mbi, wirengeje imitago 5 yose utagiye ku kazi. None si ibyo byose ntibyandikwa? Ariko rero ahubwo uzi ubukeka ko Rukanika byo muri Kigali koko? Arabizi. Umuntu utuye muri Kigali. Arabizi, ariko arakora. Nanjye ndakora. Ibyago se n'iby'umunsi umwe n'ibyo mbere se byaba bibayeho? Aha yewe, burya haba n'ibyo umuntu yikururira. Kanyota wiri hirya mu Biryogo ntawe nuva gusenya mu cyumweru gishize, bene ngango bari bamuteze, ndetse ahubwo ugende nditonda. Ngo nawe umunsi n'umwe. Arabyumva Rukanika n'umuntu nkanza bwiroshye, keretse naramuka yabishe yariye karungu narazwe n'ikize kubyumva. Yewe, azi kwihangana ahubwo. Nanjye ndihangana. Nyamara rero uba upfuye kugenda ukagerayo, ntawe utota butageze nk'umwuko. Erega bikwiye gusubiza amazi mu iriba. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. You dey use your function to play. J'ai du mal à imaginer. Regarde ce truc. You dey use your generation to play. You dey use your next generation to play. You are doing rubbish. You think that you are doing good. You are doing nothing.